mashyaka abanyapolitike batujya imbere barayabuze bararambirwa babasabye ko bashaka amahoro hakomye gato baratwarwa kora munda abaturanyi n'abakunzi mu nsengero no mu mashyamba turahumba turatsemba demokarasi irahenda abanyapolitike barongera barahikana imana intebe ngo mushaka bakoze ibyaha baratusaza turayoberwa bati none wiri demokarasi ariko twashyize demokarasi kwihenda cyane demokarasi twiciye abana demokarasi twanduza icyaha mukomere cyane ndabaramukije n'umukunzi wanyu mako aho muhereye hose rero ndabaramukije kandi mwumve ko ndabubaha kandi nshaka kutuganira nkuko bisanzwe ibyamako byamako nk'amakoma y'ikigo mugoma bakizi murakizi no muzuba ko gihora n'amakoma ubwo rero aho muhereye hose abari muri Afrika bari muri Amerika bari muri Aziya mu Burayi n'ahandi za Oceania na za Australia nka kwa kuri mu bivuga ubwo rero uyu munsi mfite amagambo make ariko kandi atoroshye kuganira namwe kubera ko bimaze kugaragara ko akenshi turirara akenshi ntabwo tuzi aho turi akenshi twitwara nkaho twamaze gukikira isi amahembe twamaze kugera aho imyanzuro ifatirwa kandi imyanzuro ifatwa ni twebwe ifatirwa babandi bahigwa babandi barengana babandi bavuga ukuri babandi bapfukiranywe nibo bitwa rukunguka ubwo rero ndagira ngo tuganire ariko tuganira kuri bya bindi nyine mpora mbabwira ko tugomba guhiga izo ntore izo z'ikibi aho kugira ngo batubuze kuvuga ahubwo twebwe tubambure ijambo ry'ikinyoma tubabwire ukuri mu minsi yashize rero nabagejejeho amafoto y'umuntu bita Muminu ni umunyagitarama ariko abantu benshi cyane muricejekeye muratuje ntabwo muzi ibi iyo biva niyo bijya mujya kumva mukumva ngo umuntu runaka yarashwe yishwe byagenze bite kubera ko benshi dufite amamodoka dufite amazu meza turarya tukaryama dufite ivyo kunywa imivinyo whisky dufite za byeri za moko yose tukagira ngo rero abaduhiga bo ntibabifite n'ukwibeshya kubera ko icyo tuzira nuko turi abatanga buhamya
mutangabuhamya rero ku mabi yabereye mu Rwanda nibuzikuru mutangabuhamya menya ko uri ku rugamba bitari ibyo uri kwiyitiranya n'icyo utari cyo nkuko mbibabwiye mu minsi yashize muziko na postinze amafoto kandi amafoto yerekana ko hari umuntu ruharwa umuntu w'umwicanyi umuntu utagenzwa n'amahoro yakorotse akabari muri Mozambique mbivuze nkuko mpora mbivuga bamwe mwaricije kimwe murava ati ni ryati kuryama ko ariko kenshi muzajya muvyemera bibagezeho nkuko rero nabibasomeye ubutumwa akenshi abantu benshi cyane bakurikirana ibi bintu ni intore abakurikirana ibi bintu ni intore abo bireba arabangwangwa ibyo se ngo ni ibicyazanye ariko kandi mwitonde kuko ntabwo tuzajya duhora turira ibyo narabibabwiye turi ku rugamba turi kurwana nakabarebe dore rero uyu nguyu Rukundo Kalise muri commentaire mujye muzireba Rukundo Kalise yaranditse ahakana neza avuga ko ahubwo twebwe kubera urwikekwe ko urugamba ntawo tuzarugeza ariko ibi nukubera ko akenshi iyo tuvumbuye ibintu niko bigenda uyu Rukundo Kalise rero niba ari n'umunyagitarama ngaba mpamya neza ko ashobora kuba ari we mu mino washatse kujijisha kuri iyi konti kuko iyi konti nyirayo Rukundo Kalise wabwirwa n'iki ninde nta nimero ya telefone ubundi umuntu ubutumwa bwinshi cyane budaciye kuri nimero ya telefone mujye mubwitondera kubera ko bene uwo muntu ntaho wamunyomoriza dore aragira ati rero kuri bwa butumwa nari natanze kwa ngo mbabwire neza amavuna amavuko yuri ya mumino kubera ko hari abamuzi neza byimazeyo yagize ati muri commentaire ndetse ashwishuriza atwirukaho ko ibyo tuvuga ntabyo tuzi ko dushaka kumurenganya ariko mujye mumenya ko Kigali yo ntabwo yicaye kuko ni wabohereje aba bantu niyo mpamvu abandi baza muri chat bakagira icyo bavuga niba rero Rukundo Kalise ari umugabo azanyandikire kuri nimero ya telefone kugira ngo bigaragare kuko abampaye ubuhamya nyabwo noneho ni abaturanyi n'abari igitarama ntabwo ari abangaba nabo yagiriye nabi uwo mumino aragira ati rero muri commentaire kugira ngo nanzike nyakubahwa mako uje witondera makuru uhabwa n'abanyarwanda akenshi abashingiye kubihuha uwo mugabo bavuga ko ari umwicanyi yishe nde mumino uwo uvuga ni umuhutu w'igitarama ubwo rero wa mugabo yendagira nkubwire ngo ahubwo wowe ni wowe muhutu kuko mu byababaje mu mino n'ibyo birimo ntabwo yigeze aba umuhutu ntazanaba n'umuhutu wayobye nk'abandi banyarwanda aba inkotanyi zaramufunze zaramwangaje n'abandi bavandimwe be yirigwa yiruka Afrika ashaka ubuzima none izo mbwa z'abahutu ziri Mozambique zirashaka kumuhagiraho zimwitiranya n'intore za Kagame ndamuzi bihagije ku buryo atakora iryo kosa n'umunsi n'umwe kuko nta kintu FPL yamushukisha atihaye n'ubu akihamako urugamba ruzatugora mu gihe abanyarwanda bataramenya gutandukanya ibyatsi n'ururo nuko banize karegeya yari afite abantu bwe yizeraga yanakoresheje ahubwo wa mugabo rero Rukundo Kalise wumve ko hari abatesheje ubuhamya agaciro ubuhamya bwawe kuko noneho bo nabo yaba yaragiriye nabi cyangwa bazi ibyo yakoze noneho ndagira ngo ngusomere ubutumwa wumve neza kubera ko ndabona ko abandi basinziriye reka nze ngere kuri ubwo butumwa noneho mubwumve neza ikindi bigaragara neza ko ibyo uvuga urabizi ibyo uvuga urabizi ariko dore uko bimeze kandi nutunyomoza ntuzongere guca muri chat uzanyohereze kuri konte kuri telefone zanjye nkuko mpora nzitanga buri munsi abantu barazizi uwo muntu umva noneho ubutumwa uko buvuga uwo muntu wakubwiye ngo muminu Lazaki ni umuhutu w'igitarama mubwire ngo cirabirarura wa muswa we Muminu ni umututsi utavangiye ni mwene mwarimu Marakia igitarama Nyabisindu werekeza ku Kibuye Muminu yabaye muri batayo y'157 ya Ibingira Fred mukuru we witwa Manisura yabaye muri Demaye abanyagitarama baramwibuka kuva
kuwa zone tiri kwa kubwa zone tiri kwaze iyo watekerezaga gutaha barakubwiraga ngo nuhura na Manisura ibyawe biraba birangiye azwi kuri bariyeri yari mu meru ahahurira umuhanda ujya Kibuye na Ngororero ubu Manisura afungiye muri South Africa azira ubujura n'ubwicanyi bwitwaje imbunda wumvise wa mugabo we keretse niba urumwavoka wabo mbibutse ko muri 1992 igihe cy'ama grenade na za mine byaturikaga mu mihanda hose mu gihugu hari taxi minibus yatezwe mine ku muhanda wa Ngororero abarimo bose barapfa icyo gihe hapfuyemo nyirasenge wa mimi muminu akaba nyina wabo wa Mufti Salim uwo muntu wita muminu umuhutu ntabwo ari muzima kuko mwarimu Marakia ntabwo ari umuhutu yari afite na mushikiwe wundi wabaga I Kigali ahitwa Kanyonyombya haruguru ya Seiski ntabwo nzi simbizi murantunga mbisomye nabi witwa mama Janine umudamu wa Haji Twagira wumvise wa mugabo we cyangwa umugore cyangwa intore kazi si byiza kwinjira muri famiye cyane ariko kwita muminu umuhutu ni uburwayi kwibeshya ko ari impunzi ni ubusazi kuko nta kibazo na kimwe yavuga yagiranye na leta ya FPL mu minsi ishize akubutse I Kigali aho yageze avuye Dubai ubu yamanutse muri Mozambique ejo uzamwumva hano Cape Town cyane ko yanahabaye kandi akaba hafungiye mukuru we kwase na nyina muminu abahano nubundi abahano nubundi baribaga bimwe bashuka umuntu bakamwiba ibintu byose byo mu nzu nkuwimutse arazwi hano muri Cape Town agapfa kaburiwe ni impongo ndahamya neza ko rero uwibwiraga ko yabari kujijisha ube wibagirwa kuko nubundi muri chati ndabyumva ariko kenshi abaza mu ndabareba ubabwire babanze babaze abanyagitarama bariyeri ya Demaye yo mu meru kwa Kabarisa barakubwira ko yari ya Manisura mwene Marakia ubaze aba Cape Town barakubwira ibisa bya Manisura na murumuna we Muminu ubaze abanyakigali niba mama Janine umudamu wa Haji Twagira ari umuhutu kazi uvuga ngo Muminu ni umuhutu ibyo avuga ntabyazi nabaze abahutu baba Islamu batuye inyabisindu ya Gitarama baramubwira areke kwibeshya ibi byo nange namaze kubitohoza uko nguko akaba ari ukuri murumva rero mwabantu mwe iyo turi kuvuga ibintu nk'ibi ngibi ubundi mugakomeza mugatega amatwi cyangwa se mukigira mu mikino bindi mukabitera umugongo ngo ibyo turi kuvuga ntabwo ari byo akenshi cyane muvyemera iyo hari umuntu bikozeho ndumva rero mu magambo make aho ngaho nkaba ndangije icyo nifuzaga kubagezaho bwari ubwo butumwa kugira ngo mubwakire kandi mumenye neza ko urwo rugendo rw'uwo mugabo ntabwo ari gusa muri ako gace muherereyemo mubari muri Mozambique abari muri za Marawi abari muri za South Africa abari aho ngaho za Zimbabwe n'ahandi aho hose mwumve neza ko mwajwemo mwagenderewe n'abicanyi karundura nkuko dorutse kubatangariza wa wundi Innocent urumva rero akazi kanjye ntabwo karangirira hangaha ahubwo uwabo umugabo yamyandikira akavuga ati nange dore message noneho tuzazane abatanga buhamya barenze abangaba ariko ubutumwa nahawe mwumve ko n'ubutumwa budafifitse n'ubutumwa wabunyomoza wundi ubwo yaba ari nyamwasa wenyine hanyuma rero ndumva kuri ubwo butumwa ari ubwo ngubwo ikindi mfite ni ubutumwa umukunzi
wa Mako yageneye Perezida Nahimana Thomas avuga ko ibyo guverinoma irimo ntacyo bimariye abaturage kubera Kongo bashimutwa buri munsi nta petition ntaki nta bikorwa ariko nkibaza neza ko we ashobora kuba agereranije nakababaro uko yumva ibintu hari ibyo abona ko guverinoma ikora mu buhungiro ituzuza nk'inshingano ariko ikibazo gihari ibi byose bikorwa n'uburyo kandi mwibuke neza ko barababwiye ngo haragakayi bandikamo ubwo rero wowe ushaka gutakira guverinoma ukabuzi neza ko hari ibibazo ubwo iyandikishe muri kagakayi ikindi uburakari bwawe bufite ishingiro kubera ko ntabwo abantu bakomeza kujya babatoragura nk'abatora iseneni ubwo ndumva ubutumwa nibwo ngiye gukurikizaho hanyuma abanyarwanda baratega amatwi bumve guverinoma kandi n'inshingano zayo kugusubiza kandi nawe ukabandikira nge icyo ndi bukore ni ugutambutsa aya majwi murakoze mugira amahoro y'Imana yari umukunzi wanyu Mako ahasigaye reka twumve ubu butumwa Alo umva mugenzi wanje kandi n'abantu bose bari ku rubuga ubu ntago ari igihe cyo kuvuga ngo nkoresheje imvugo mbi cyangwa nagombaga gukosora iyo rubandi babaye ibibabaye Padiri ni perezida wa guverinoma ikorera hanze mu buhungiro ntabwo Ingabire Victoire ashobora guhaguruka yiyame imikorere y'aka gatsiko twe turindire abantu babaroba buri munsi iyo bakubwiye ngo umuntu ni perezida wa guverinoma ikorera mu gihugu cyangwa ikorera hanze abafite guhagararira amamiliyoni n'amamiliyoni y'abaturage bemeye ko guverinoma ikorera hanze ibavuganira ntabwo dushobora kurindira abantu babaroba buri munsi padre adashobora kugira ikintu haguruka Padiri ramutavuze ati njewe nka perezida wa guverinoma ikorera hanze iki kintu ndacyanze abo muri Canada mukore petition America mukore petition Sweden mukore petition Africa mukore petition twebwe tuzitware ku bihugu ibihugu by'amahanga byose bimenya karengane dufite izambo rya Padiri Nahimana ryakwemvikana ku isi yose ntabwo rero ushobora kumbwira isaha y'uno munsi uriya mugenzi wataragiye Padiri Nahimana aracecetse abantu bamaze iminsi babayora mu bihugu bitandukanye Padiri Nahimana aracecetse ntabwo ushobora kumbwira isaha y'uno munsi nanjye ndi umuturage wa Nahimana niba umuturage afite kubwira icyo guverinoma yinengaho niba njye mfite guhaguruka nkavuga icyo ndenga kuri Padiri Nahimana Padiri Nahimana akwiye kumva ibitekerezo by'abantu ibyo bifuza akaba ari byakora ntaho dutaniye na leta y'Ikigali rero niba umuturage azavuga abantu bose bagahaguruka kumurwanya ngo hari namureka ngo bavuze nabi Padiri Nahimana nanjye ndi umuturage ubabazwa n'uko Nahimana nta kintu avuga isaha n'isaha buri gihe cyose abantu barabaroba nahanga muri Uganda baratwawe nkora raporo ikomeye amahanga arahaguruka Padiri Nahimana arabizi muri South Africa abantu baricwa muri Mozambique abantu baricwa mu mahanga abantu barabaroba bagapakira indege Padiri Nahimana ushaka kumbwira yuko atarazi ipakirwa ry'uno mugabo byamaze igihe kingana iki Padiri Nahimana abireberera yicaye ari aho ngaho kugezaho bapakiye umuntu bakamugeza mu Rwanda azi neza ko imikorere y'ubutabera bw'u Rwanda inengwa n'amahanga yariyo yose Padiri Nahimana ahaguruka uhaguruke abantu bawe bahaguruke tukujya inyuma cyangwa se tubwire ko iyo guverinoma yawe ari igipapara itariho nabo mwibereye mu mitwe yo kwiba abantu kuko ntabwo abantu tuzagoma gutegereza abantu babayora mwicaye aho ngaho musese guverinoma niba idakorera abaturage ese niba ikorera abaturage niki mwakoze muri izi petition Ingabire Victoire yavuze kuri bano bantu bayuke barimo gupakirwa amahanga atari n'abanyarwanda barahaguruka barabyamagana guverinoma ya America mu ishami rya Foreign Affairs basohoye list y'amabandi yerekana yuko ubwicanyi buri mu Rwanda ari agahomamunwa bwibasiye abana banaba ni apartheid nk'iyo muri Afurika y'Epfo Padiri Nahimana ntaragira ikintu avuga izi raporo zose zigenda zisohoka Padiri Nahimana yeye ifite ikintu ashoboye ni ukujya kuri radio yiwe akagira ibyo atangaza abantu bakeneye action ntabwo muzaguma kwicara no gutoraguza abantu mubicisha mubamarisha nta kintu mushoboye kuvuga ngo muvuge ngo twebwe abaturage babone ibyo bintu birimo bikorwa by'akarengane twitwa ngo dufite government twicane ngo turindire kuzageza niba amara gutoragura abangaba hari raundi ya kabiri yo gutangira na Padiri Nahimana nawe ntago bizamusiga ejo bitazabatangaza nawe bamuyoye niba amara kumuyora
mukaba muri aho ngaho mudashobora guhaguruka ngo mukore petition bagenzi banyu mu gihe barimo bari mu kaga gakomeye kandi muziko ari nzira karengane. Ese ubutabera bwo mu Rwanda murabwizera ku buryo mwakumva iki gikorwa cyo kuyora abantu mwebwe kitabareba ngo hari umuntu avuze Padri Nahimana agira ikintu akora mukavuga ngo avuze nabi izi petition zose aramutse ayoboye abantu agahaguruka hagakorwa petition, wenda ibi byemezo birimo bifatirwa bene wanyu byagira icyo bihindura. Buri gihe cyose turasakuza ibintu bigahinduka mu gihugu, buri gihe twagira ikintu tuvuga mu gihugu hakagira ibihinduka. Ni ngombwa Padri Nahimana yuko agaragaza ahantu aherereye kuri position zose z'ibibazo by'abanyarwanda, kuko ni perezida wa guverinoma ikorera mu buhungiro. Niba atari perezida ikorera mu buhungiro, natangaze ku mugaragaro nuko nawe ari ibandi nk'abandi bantu bandi, nk'uko Kayumba ari, nk'uko abandi bose babanje ari ibisambo. Mugiye na petition nakoze, ntabwo ushobora kumbwira ko atari igisambo, kandi ngewe ibyo mvuze ndabivuga kubera ko byose biba areba arindiriye. Hari amakuru ngewe mfite yuko yatangiye kwijundika abantu abarimo bamubaza icyarimo gukora, agahita kuri teknika akabita ngo aba bantu bo bakorera i Kigali. Niba umuntu mwarakoranye diro akagira akantu aguha, nawe ukamwizeza ko hari ikintu kirimo gukora, ukamwiyambaza akavuga ati mu gihe kiniki ndi mu gihugu kiniki nkeneye amafaranga ya naya amadolari 1000, amadolari 2000, amadolari 500, nyamuneka nagiye mu gihugu kiniki ariko kugeza ubu ngubu ngize akabazo nyohereza amadolari 500. Uriya muntu yamara guteranya agasanga amayije kumwoherereza hafi 5000 by'amayero, yakubwira ngo ese Padri Nahimana kuki uyu muntu atwawe mu Rwanda kandi wari usanzwe ubizi? Kuki utigize ubwira abantu ko bahakeneye petition kugira ngo nabura azatwarwe mu gihugu iki n'iki kirimo amategeko cyubahiriza uburenganzira bw'ikiremwa muntu? Yatwarwa rusha, yatwarwa mu bindi bihugu, yatibwa imanza na government y'igihugu arimo, ariko nabura ntatwarwe muri kira gihugu muzi neza yuko kitubahiriza uburenganzira bw'ikiremwa muntu? Niba umuntu abajije Padri Nahimana, Padri Nahimana ahita amubwira ngo we turazi ko ukorera i Kigali, atangira amushyiraho pressure y'igitugu no kumutera ubwoba. Ibyo bintu Padri Nahimana niba bihakana, tukuzanira amajwi Padri Nahimana arimo abwira nabi umuntu yitaga yuko yigize kumufasha mu gihe kiniki. Ibi bintu dukeneye ni abaturage. Niba umuturage ahagurutse akavuga ibitagenda neza muri guverinoma yitwa ko ikorera abaturage, ukuri kugomba kujya hagaragara. Kuba rero mbashije kuvuga ni ukugira ngo nsabe yuko habaho umucyo, nsabe yuko hagira ikintu gikorwa, nsabe yuko niba byumva n'ababimugezaho isaha uno munsi kugira ngo umuntu akubaze wa nurangiza wange gufata telefone yiwe wange kuvugana nawe, nagusaba ngo mpi gusobanure kuki uri mugenda umparabika. Ibyo nawe rega ni umuntu tugomba kubimubaza. Kuba mbivuze rero ntago nshinga amabere, nta kintu arimo akora, kandi abantu benshi barimo bararengana. Nabanza asobanure kugeza ubu ngubu niba Victoire agaragaza icyo atekereza ku bibazo ibi n'ibi, we nka Nahimana we akoze iki, ibi byose birimo biba nabanza tubwire abikozeho iki. Murakoze.